Rwanda nizere ko ahumeze neza cyane ugiye mu bice by'itandukanye y'amajyepfo majyaruguru ari burasirazuba n'icyasuba nizere ko mumeze neza cyane kandi umunsi wanyu wakomeje kugenda ubamerera neza cyane ikindi nabashishikariza nuko twakomeza kwirinda iki cyorezo cya coronavirus kirimo kugenda cyoreka imbaga dukaraba nk'uko byagenwe inshuro nyinshi cyane ndetse dukoresha n'imiti yabugenewe kandi twambara agapfukamunwa aho bisabwa hose kandi dukomeza gukurikiza n'ingamba zose zashyizweho aka kanya nkuzaniye inkuru ivuga ko umwana wa Norris yari yashyize igihe kinini cyane abantu bose bavuga umwana wa Norris tuzamubona ryari ko dushaka kumubona ariko aka kanya mu ndirimbo ya Norris yari imaze hanze igihe kitari gito ya audio aka kanya hashize amasaha abiri indirimbo ya Norris nziza cyane abantu bagiye bakunda yitwa nyigisha hagenda agaruka avuga ibintu byinshi cyane byo bitandukanye bati nyigisha ubumuntu ariko nyigisha ariko umpene ubumuntu nyigisha kuba umuntu ariko umpene ubumuntu agenda avuga amagambo menshi ameze nk'agenda akebura abantu bagenda bitwara nabi aka kanya iyo ndirimbo ikaba imaze kujya hanze nawe niba utaranayireba wanyarukira kuri YouTube channel ya Norris Butera n'ubundi yitwa Norris Butera ukagenda iyo ndirimbo ukayisangaho ni ndirimbo za cyane ya Norris yose inkuru rero nuko twavuga ko iyo ndirimbo imaze gusohoka ibigiye hanze ariko indi nkuru twavugamo nuko umwana wa Butera nawe aka kanya no Butera Norris ndetse na Crema umwana wabo amaze kugaragara muri iyi video yitwa Inyigisha so inkuru iragira gutya nta kintu musabwe ni subscribe like share ndetse na comment ngende twa big man Butera Ingabire Jeanne d'Arc umaze kwamamara cyane nka Norris yashyize hanze amashusho y'indirimbo nshya yise Nyigisha yifashishamo umwana we Nyigisha n'indirimbo yanditswe na Ishimwe Crema abataje Ishimwe Crema nakubwira ko ari nyine n'umugabo wa Norris nkuko abantu benshi cyane bamuze ku izina rya Crema umugabo wa Crema ariwe mugabo wa Crema irimo ubutumwa buburira abantu gusaba Imana guca bugufi no guhabwa ubwenge bwo kugira uko bitwara mu bihe byose baba bagezemo mu gitaro cya mbere agira ati ngisha kuba umuntu nyagasani mu bumuntu mu bumutima mu ubupfura simbe gito ngo ubuto bunshoke bimviremo gutana nyigisha gutanga ibitekerezo byanjye unanyigishe no kubaha n'abandi nyigisha gushima nta buryarya unyigishe gushima nakomeretsa so ndirimbo imaze kujyanza gatoya aka kanya navuga ko ndimo no kwireba so umwana wa Norris nkuko ndimo kumira amafoto yose nagiye mbavangiramo umwana wa Norris akaba amaze kugaragara hashize igihe kinini abantu benshi bibaza umwana wa Norris na Crema wasanga afite ikibazo nago kubera iki batamwerekana sinzi ariko aka kanya nuko umwana wa Norris ndetse na Crema amaze kugaragara muri indirimbo nziza cyane yakozwe n'umwe mu ba producer dufite mu bakomeye bakora aba director dufite mu Rwanda bakomeye bakora ama video witwa Medi Sare yavuze ko impamvu yatekereje kumukoresha ari uko yashakaga ko urumuri rumurasira ati n'amashusho yafashwe izuba risa nk'iriri kurenga nkuko niba murimo kureba iyi foto murabona ko hagati ya Norris ndetse na n'umwana we harimo izuba ririmo kugaragara namba kugaragaza ko nifuza ko izuba rimurasira akabona urumuri ndetse agakomeza gukurana ubumuntu yabajwe impamvu atahisemo kumugaragaza neza ari mu mashusho yo kumanywa avuga ko byatewe n'ubutumwa yashakaga gutanga n'ubundi icyo nagaruka nuko muri indirimbo ikigaragara cyo urabona ko Norris arimo kugaragara we n'umwana we izuba rirabarasira gutya urabona ko ntago barimo kugaragara neza nyine cyane urebye uko arimo izuba hagati yawe we yasobanuye avuga ko we yabikoze yabikoze kugira ngo umwana we
umwana we agaragare ariko barimo gutanga message ijyanye n'indirimbo yashatse kugaragaza ko nyine umwana washaka ko umu izuba rimurasira ndetse akabasha kugira n'ubumuntu indirimbo ijya kurangira Knowless agaragara ari kumwe n'umwana we w'umukobwa w'imyaka ine ishimwe butera or barahano hasa nkahijimye atagaragara neza mu maso so nkuko murimo kureba nyine muze kwihutisha reka wenda nakubwira n'ahantu ni ku munota kuko ni nko ku munota wa navuga ko umwana we atangira kugaragara muri indirimbo indirimbo ifite mu iminota 4 n'amasegonda 30 ariko umwana wa Knowless ndetse ari kumwe na Knowless atangira kugaragaramo neza ku munota wa 4 n'amasegonda 15 urumva ko umwana urebye hafi yagaragaye hafi amasegonda 15 koko ya yagaragayemo hafi amasegonda 15 yose muri indirimbo ya Butera Knowless abibazaga cyane abanishi bibazaga umwana wa Knowless kubeke atagaragara kuki tutamubona so nizere ko ababyibazaga abari bafite ikibazo bigiye bitandukanye byinshi cyane byo bitandukanye nuko akakanya umwana wa Knowless ababyibazaga bamushakaga akakanya umwana wa Knowless amaze kugaragara so reka mbashimire kuba mwadukurikiye nta kindi musabwa no gukora subscribe like share ndetse na comment nje nitwa Big Man.